Nikivugo turiho. Eh ha nikivugo twakomeje. Mwamfura mwe mu mwanya tuganire mu kajya imidwa zagishiye mu cucu na gabiro kidara nk'iki kibiro rizagishinze gabiro na mucucu. Kamata na nyamiyonga zarahaciye ziyaca amatongo zanyuze nyamirama nabizi zishokana ku gaturusu zahuye n'abadamu batatu bamajigije abazibonye barazikunda cyane burumwe atangira kuzitira moko y'iwabo ati nka niza bega nka niza bazigaba nka niza bacyabo nange menya ruko ari abana batese batarangirika iwabo barazumvisha babwira umushotsi ati yo ni mirindi imbogo zakanzwe n'imbundo umushotsi arababwira ati muhumure ni imidwa zishotse nimba abanje amanyana Nimba ari amariza nimba ari amajigija ako kanya amariza bayinazemo isibo ya mbere iranwira kuka ya kabiri iranwira kuka ya gatatu iranwira kuka isibo ya kane iranwira kuka isibo ya gatanu iranwira kuka isibo ya gatandatu iranwira kuka isibo ya karindwi iranwira kuka isibo ya munani iranwira cyenda isibo ya icumi iranwira kuka Mbwira umushotsi ati nakubwiye ko inka zanjye zitagikurwa n'iriba ahubwo zikurwa n'inyanja umushotsi aransubiza ati nanjye zirabinyeretse muri iyo minsi abashoraga muhazi tuyiharira imvubu inka zishoka agashanga zasanze uruhira ruhuha n'umuyaga umunsi ziriwe zidimbiza sinamenya ko zahinduye sisitemu yo kurisha ijoro nazigemye samurini nzigemanyiriza n'inzogesha supananda zireka zikanda ishyamba guma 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 zegukanye ku kiburoke cya mucucu zifata guhabiharamba hejuru kumukeka hejuru kumukeka ku mutima w'ishyamba ku ntebe y'inyamibwa Zegukanye ku kiburoke cya mucucu zifata guhabiharamba hejuru kumukeka ku mutima w'ishyamba ku ntebe y'inyamibwa zigezeho zihuza ibiganza zishimira Imana hari harimo sine gwa Polisi iziyoboye yari yambaye umurebe yahagaritse umuzungu umutesha ikaramu zamura ibiciro bya mimuri kadi ngo bajye bayoherezanya kuri WhatsApp hari harimo sine gwa Polisi iziyoboye yari yambaye hari harimo sine gwa Polisi iziyoboye nakubise butushi hasi nzamura agashabazi indamira inka zihura n'izazo Muri iyo minsi rero ndi kumwe n'umwana wo muri .com ndamubwira ati reka rero dukore uko dushoboye umwana wo muri .com arambwira ati reka dukore uko dushoboye dukora singa amakorosi nuko turakora sinza amakorosi zimwe tuzohereza kwa Kaguta Museveni izindi tuzohereza kwa Madame Sura Hassan cyane turakora sinza amakorosi inka zirabyaye dufunguje amadayari tumera nk'umudamu hazi cyucyo mu gitondo cy'agasusuruko mwamfuramo naho naho twagiye ku ndirimbo Ayehora we twariboye mu Rwanda dufite amahoro turabikesha intwari zabiharaniye tuzahora tubintwari ndatigwa abahizi muri ngeri rudasunga muri abagabo ayehora we twariboye mu Rwanda dufite amahoro turabikesha intwari zabiharaniye tuzahora tubintwari ndatigwa abahizi muri ngeri rudasunga muri abagabo ayehora we dufite umusaza wacu Paul Kagame dufite byinshi cyane yatugejejeho tuzahora tubintwari banyarwanda turi ingeri rudasumbwa turakomeje ayehora we dufite umusaza wacu Paul Kagame dufite byinshi cyane yatugejejeho tuzahora tubintwari banyarwanda muri ingeri rudasumbwa turakomeje ayehora we twariboye mu Rwanda dufite amahoro turabikesha intwari zabiharaniye tuzahora tubintwari ndatigwa abahizi muri ngeri rudasumbwa muri abagabo ayehora we urubyiruko natwe dufite uruhare kubungabunga umutekano w'ibyagezweho tuzahora tubintwari banyarwanda turi ngeri rudasumbwa turakomeje ayehora we urubyiruko natwe dufite uruhare kubungabunga umutekano w'ibyagezweho tuzahora tubintwari banyarwanda turi ingeri rudasumbwa turakomeje ndi gatabatabakana abatezi katega neza nk'agatabaruka icy'umuryango ari rugomwe umwambi wanjye ari rukara icy'umuryango ari karasa karasa hananiranye guma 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 ufite indirimbo zingahe ambo mfite indirimbo enye ufite indirimbo enye yes twagiye ku yindi ndirimbo nta guhagarara nta guhagarara twagiye rwanda yacu wabaye inagodwa rwanda yacu wabaye inagodwa mu midugudu
duwabaye nagodwa Rwanda yacu wabaye nagodwa yewe Rwanda we Rwanda yacu wabaye nagodwa Rwanda yacu wabaye nagodwa mu midugudu wabaye nagodwa Rwanda yacu wabaye nagodwa ndavuga u Rwanda mwikora na buhanga ndavuga u Rwanda mpuzamahanga ndavuga u Rwanda mpuzamahando Rwanda we Rwanda yacu wabaye nagodwa Rwanda yacu wabaye nagodwa mu midugudu wabaye nagodwa Rwanda yacu wabaye nagodwa Undirimbo yawe ya mbere cyambere ni ikivugo eh sawa twagiye Okay murakoze amazina yange banyiteriza uruzoranda gusanura tegama inka zinatani ruka Modric Mbappe Cristiano Ronaldo gatiga tape pass mwene ngofero tukuranya mupfani bari refoto y'Imana nkigira mwijuru umwana avutse bisi batabishaka ariko nkavuka kubwibigwe AKA Karisho Bomba Karisho Shogora twatangiye noneho